Ndagira ngo rero, yes, DJ sa nkungabanyirizaho gato. Pare mube hafi, nyakugira Imana. Uburyo bahoberanye ntabwo byaviramo aho. Muko wacu aratomboye kweri. Umukobwa mwiza rero. Ati rero ndagira ngo nkwambike impeta y'urukundo y'ubudatana, nayo ni vuba. Iyi ni impeta kwambitse y'urukundo. Ababyeyi, umuryango, inshuti, abavandimwe baraha ngaho. Urafata iyihe? Uruhe rutoki? Sumba zose mukubita rukoko ni meme. Umuhanga afashe usumba zose. Ngiyi impeta y'urukundo, banyakugira Imana. Amashyi menshi, bongere muhoberane kwa kundi turebe. Aha, urakoze cyane, Imana ibaho umugisha. Turebe, ndagira ngo mbanze nanone nongere nguhe ururabo. Ururabo rusobanura urukundo. Uko umuntu avomera urukundo ngo rutagajuka, ni nako umuntu avomera ururabo ngo rutuma. Burya urukundo ruravomererwa. Iki ni ikimenyetso, nicyo ni nacyo gisobanuro. Uwo ukunda umuha akarabo. Ubusore bwanjye nabumaze. Buryo Ngusengera. Bashiki bawe babe hafi, kuko ndabizi hari indi mpano wamugeneye. Umukunzi wawe. Bashiki bawe babe hafi. Tugiye kubana, umukunzi wanjye. Hari indi mpano.